No, mon papa y a un daka ou maman. Djaba kora, na go djab djabi nande, ou kub djambona ou kora, ou babi. Non, mon papa, on me soukari. Non, mon papa, je suis gadadi. Murabo neza bakunzi ba Rebero DTV nise ko mumeze neza aho muri hatandukanye twizeye neza ko Uwiteka agomeje kubarinda kandi nabababaye ari mu ruhande rwabo kandi tunabazirikana aho turi hose natwe tuba tugomba kubasengera turi ku isi tugomba guhura nabyo kandi ibyo tugomba guhura nabyo byose tugomba kubyitwaramo neza njyubari imbere nitwa umubyeyi Marie Rose Kabebe nkaba ndi kumwe n'umukobwa w'igikara hano mwiza Happy Rebero ibiti nziza makuru meza wameze ute ntanje meza ese kandi ari kundira meza ntanje meza oya je niko ndi ari nge mba numva ntashaka guseka nyine tu ni ibintu biba byaramutse ni ibintu biba byaje nawe ndabona ariko waje no munsi wambaye nk'aba mama ni ingaruka zo kwirira aho kwirira subwo kuko nta ni kuko ko nta na duro wari wagira nka 70 na 80 ariko natufite ha cyagaze turi kunanuka turi kujya kuri regime Ako meze neza. Ndashimye. Katwizeye ko nabakunzi bacu bameze neza. Kandi batanameze neza. Bavuga ngo aha ngo kurira ngo hari kurira ngo ararurira ngo bugacya ngo impundu zikavuga. Nimba bitagenze neza uyu munsi ejo bizagenda neza. Katubifurije kumera neza nameze neza kugira ngo bishimishe mu rugero kuko cyacyoze kiracyahari naba ari ngiye cyangwa bari wowe. Binandaro mukwira kuzajya kino cyorezo ahubwo wakabaye wowe cyakaba ngiye waba umwe mu bafata ingamba kugira ngo kigabanuke kubyo tuzajya kinegeye nabwo kikaba cyarangiye burundu twibutse abakozi bacu ko ari ubwa mbere funguye inovitewo cyangwa se tubonye ahantu runaka kora subscribe kugira ngo tujye tubana mu biganiro byacu bya buri munsi mimi nizere ko umeze neza mu buryo bugaragara hanyuma hari akantu ngira ngo tuvugeho kamwe cyangwa tubiri hari ubushize twe turimo kubabwira ibintu bimwe na bimwe bitera ari pregnancies cyangwa se teenage pregnancies cyangwa se nko muri rurimi rwacu ibintu bituma abangavu bari kugenda biyongera mu bintu byo kuba baterwa amada cyangwa se babyara hanyuma ubu turi kwibaza ngo ese kuba harimo kugenda hiyongera akageso ko kuvuga ngo abashuga mama cyangwa abashuga dadi kuri wowe shuga mama cyangwa shuga dadi mwumva ute abari papa undi abari mama ibintu birenze se none se sugar daddy n'umu papa akora iki nibyo navugaga none se n'uvuga papa umuntu arahita yumva papa n'umu papa yenda ka umama ibyo bakora nago byo binandeba kuko byo mbona bakora biba birenze niba daddy na mami mayi n'umu papa umusukari kuri mimi rero we kuri sugar mama cyangwa sugar daddy ni papa cyangwa mama ni papa na ariko kuri njyewe numva ko niba aba papa bigira abantu baryoshye kandi bababishye kuko ibintu bakora babishaririye bigira abantu b'amasukari ariko ni urusenda kuko none se iyo bajya gushakana na papa wawe ibyo bintu ntabwo papa ari shuga dadi mimi ibintu tugiye kuvuga birababaje winsetse ntabwo ari shuga dadi ntabwo ari shuga dadi papa papa mama ariko ntabwo na sugar mami n'abantu baba basambanye nyine bakoresha igihe cyabo kitari cyiza bakunze ba Radio TV rero mutwihanganiye ku byari bibaye kanongeye mbaho ikaze ari ubwa mbere uje ugasanga hari ibyabaye byatambutse uzasubiye inyuma ibirebe kuko namaje ngo sugar daddy n'itsembwa ngo ni papa wawe naje njye nshaka ngo tuvuge ku bintu bya sugar daddy tubisobanure cyangwa se ibintu bita aba sponsor mubaje ngo sugar daddy ni papa wawe sugar mami ni mama wawe birababaje rero pe birababaje cyane gusa nanone nago nagenda navuze ku kintu twenda kuvuga ku ba sugar daddy cyangwa se abana bihoreje njye tumaze guhura n'abantu ishuri ebyiri umutipe n'umusista umwe arambwiye ati se nyine ari ku complaining ku rukundo rwe na Sheri ukuntu bimaze iminsi bigenda aravuga ngo yari umuhungu ati uwo mukobwa batangiye bakundana neza bya Sheri bigeze aho ngaho akabona ari kugenda amwica ariko byatangiye abona uwo mukobwa agenda ahinduka ejo akabazanye phone nziza akamubwira se wayikuyeho ngo ni oncle akaza yambere urukweto ruhenze se warukuyeho ni oncle ibintu nk'ibyo byose
noneho arambwira ati se nkamwe mu wenda mushaka kwa mugera kure muhura n'abantu benshi batandukanye wamumbariza wenda ukamukoresha nganyuma ya kamera ukabaza se niki kiri kubaho umukobwa byaye ngombwa ko tuganira ahitambwira ukuntu bigenda hadusa abantu bitwa abasponsor akaba ariyo bantu nenda kubaza kuri mimi abasponsor cyabashuga dadi mubajije arambwira ngo ni papa wanje urumva rero namuhakanje cyane ntiyabyumva aragenda kuko rero twe twapanze kushiringa namwe ino story nago turi buyireke uwa mbere ni umukobwa umukobwa ukuntu byageze nuko nguko umuhungu yambwiye yangishaga nk'inama arambwira ati wamvugishije sheri wanjye ukamumbariza ikindisige cyarabaye mwaje ambwira ati rero uriya muhungu rero amukunze ariko nta kintu afite n'amafaranga afite ndambwira se amafaranga niyo ukunda namwe mwumva iyo story mwikurikirane muzaduhe comment zanyu ukuntu mubyumva atoya nkunda umuhungu ariko naretse nakora n'umuhungu ukennye ndambwira se ubigenza gute kusigaye uri ku myaka byageze gute ati nge niboneye sponge uwo mu sponsor ari bo awe mu sugar daddy kuko no mu papa wubatse yaramunamunyeretsa namumbwira none wo mbwiye sponsor ambwira n'ibyiza bya sponsor ambwira ati se sponsor ubwo regare kungira inama ko namwinjiye mu buryo bwo kumugira inshuti nange ari kugira inama ati kuki wote bigenza gukena gutya akaba sponsor yabagezweho gusa byarisoje nabi yafashe umwanzuro mubi umuviramo iherezo ribi yafashe umwanzuro wo kuvuga ngo reka ngira na sponsor wo nguwo ngo mu sponsor za kumutera ndamusiga aho ngaho ari kubaho ubuzima bubi kuko umugabo rewe yaje kugaruka bariyunga hari n'indi story y'uwo muhungu nawo muhungu nawe byamugendekeye gutyo nawe yari afite umukobwa bakundana akajya ahora amusohokana kuko yaramukundaga bya seri ariko akunda amafaranga impamvu turi kuvuga kubabwira zino story ni ukugira ngo nawe wisuze umuvuge ngo niba ngiye gukunda umuntu reka ndeke kwita ku byo afite nimba adafite amafaranga list tuzayashakana ariko urukundo rwacu rukomere kuko akenshi iyo mugendeye kuri ibyo byo kuvuga ngo ngiye uyu muhungu namukunda ko n'amafaranga afite ni hahandi ugenda uhura n'ibishuko nawe ba sponsor bigatuma urukundo rwanyu rugenda ruyengera umuhungu byagenze gute rero nawe yarafite umukobwa noneho we uwo mu mama yaranana muzi ko bakundana agahora agenda akamuso abasohokana mu bwa kare umutante we kumbe yari sponsor we cyangwa se sugar mami we arangije rimwe baje gusohokana uwo mukobwa yatinze kuza we agendana n'uwo mu mama kuri hotel uwo mukobwa atinze kuza ahantu yabimenyeye ahantu yaze yaje batunguye ko yabwiye ati ndi buboneke fitanive aje batunguye basanga muri cyemba cyangwa se muri ashambre ari kumwe urumva icyo giye yahise amenya igirizimeze nawe yaje tugana tugisha inama avuga ati se mwazambarije basi urubyiruko basigaye babona muri iyi minsi urukundo rwaba ari ibintu cyangwa se rwaba ari amafaranga urumva ayo makupure abiri yagiye yatandukanye muri ubwo buryo bumeze gutyo akaba ariyo byo twenda kubabwira rero tubagira inama y'ukuntu mwakwitwara mu nkundo zanyu mimasoza ambwiye ngo papa wanjye arishukane biracyambabaza nimubone ndi guseka ariko buriya azabimbwira nyina yise yivumbura aragenda ariko turi muri ibyo ngibyo please muduhe comment mutubwire ese ibyo bintu birakwiye sizo couple uwo muhungu ko yaranze uwo mukobwa umuhungu ni uri mu makosa cyane umukobwa ese kuba uwo mukobwa yarangaye n'uwo muhungu n'indi uri mu makosa hagati ya makouple yombi urumva umukobwa yagize sugar daddy ari we sponsor yanga sheri we kubera na bintu yamuhaga na amafaranga arenze na ati yamuhaga akurikirira mu sugar daddy uwo mu sugar daddy amuso asoza muteye indara namwihakana kuko yaje kwiyunga n'umugore we ukurikira neza iyo story wumve umugira inama kuko yaje kutugisha inama kandi ntabwo yaza kuri kamera undi muhungu nawe yakoreye n'umukobwa ariko uwo muhungu n'amafaranga afite kugira ngo ashimishe sheri we yishyura mu bintu nk'ibyo ngo ugiye kuvuga ngo agiye kwa sugar mami bisoza abuze aya mafaranga rero ntabwo yari kuyakunda ko n'uwo mugore yamukurikiye ari kumushaka amafaranga inama z'abo bantu babiri zirakenewe ushobora gukomanta cyangwa se ukanambwiraga guha nimero zabo ukabavugisha muri inbox zabo kuko barababaye wibaze uburyo ufata bino bintu tuje kubivugaho tunabafitiye content nshyashya twenda kuronkinga yitwa umwanzuro iyo uvuze iyo ufashe umwanzuro mubi ukugeza ku iherezo ribi umukobwa yafashe umwanzuro wo kuvuga ngo arashaka amafaranga ajyana na sugar daddy amutera inda yabuze umukobwa we umukunzi we wa mbere abura n'uwo mu sugar daddy kuko yaje kumusiga aho ngaho nta kintu na kimwe amufasha kuko nyuma yaje kwiyunga n'uwo muntu n'uwo mugore we nyine barakomezanya umuhungu ntabwo yari agisubiye ngo akundane nawe umukobwa yasigaye aho ngaho ubu ngubu ari mu buzima bubi so tubabwira rero tubagira inama ngo bantu bacu bakunze ba Radio TV mudufashe ntuzafate umwanzuro mubi kuko umwanzuro mubi kuganisha kuki ku iherezo ribi iyo uhisemo neza ubaho neza wahitamo nabi ugahitamo nabi njye inama yanjye nabagira ndahera ku muhungu umuhungu wahisemo umushugada mami kugira ngo ashimishe umukobwa we ndamubwira ngo niba umuntu aguhisemo ngo mukundane nagahisemo ibyo afite si ngombwa ko umushimisha icyo ashaka ni umutima wawe ni ukumuba hafi ibyo kumugurira ibintu bihenze afiteho nta n'ubwo buri umubyeyi we
ushaka kumufasha mu gihe bishoboka ariko bidashoboka ntago wakwiforsa ngo ujye gushakisha ku buryo bishura mu bintu nk'ibyo ngibyo ku buryo usoza bose ubabuze ariko ngo urashaka kumushimisha umukobwa nawe waba warateshereye wakubera amafaranga menya ko amafaranga atari yo yubaka niba ukunze umuntu ntago bivuze ngo aguhe buri kimwe cyose kuko ntagari kukwipevera yaguhe icyo ashoboye icyo atashoboye akakireka wikumva ko niba ukundaye n'umuhungu ari ngombwa ko azajya guha telefoni ihenze inkweto zihenze kugusohokana ahantu hahenze ubwo nuhitamo ibyo ngibyo ntagari ATM uzasanga uwo mupapa nyine bikugenekeye nkuriya kuntu byamugenekeye kuri uno munota uwo mukobwa ari kuba muri geto yavuye iwabo yangaye n'uwo muhungu n'umupapa yaramutaye ari kumwe n'akana ke bari kubaho nabi wa mukobwa nawe awa muhungu ashaka gushimisha sheriwe nawe wa mushuga mami nago bashiri kumwe kana sheriwe yaramwanze bazere ibyo bibazo turabakunda rero mu gihe byiza turakora subscribe please kanda kuri aka kazogera kumutu kugira ngo tujye tubana nawe umunsi kuwundi share comment zawe ningira kamaro mugira amahoro y'Imana mimi nibikunda tuzagarukana cyao cyao.